Ariko se jya ureba, jya undeba umvugisha, ndeba umvugisha. Ntabwo ushaka ko ngufata ko mbona uri kunyiyaka. Basi mbabarira. Mbabarira. Erega nta mutima mubi ngira. Mbese ndeba do, nta mutima mubi, njyewe uri kubikubwira. Ariko se ndeba. Mabuja, mabuja. Ndeba ariko. Ariko buriya ndanagukunda. Mabuja. Ariko ntabwo Rwose. nari nzi kuri bagari. Nambaye neza uyu munsi. Nise ko ufite ubwoba? Niko ufite ubwoba? Bite byawe? Ariko ubu ngubu abashyitsi barajya badusura, babone mfite sister rwose utagira ikinyabupfura. Ubu twe ko utari watubonye, nta no kudusuhuza byibura? Ntabwo nari nababonye, bro. Ntabwo wari watubonye. Ariko abakobwa bari abakera, ubu urikubise uragiye. Agomba umusore uzagushaka mwana wa mama. Mafe. Mafe ne. Mafe nawe ugapfa. Karame. Mafe. Karame. Haramizwa imihini. Ubu se uvuye iki gihe? Ukuntu agenda nk'urwaye amavunja. Wagiye wihuta. Wagiye wihuta. Ubundi ibitwi byawe bifite ikihe kibazo? Ariko ubundi reka nkubaze. Ndeba, ndebana nawe. Ubundi uri umukozi hano cyangwa uri boss? Mabuja, njyewe ndi umukozi. Hanyuma akazi ushinzwe urakazi cyangwa ntabwo ukazi? Akazi kandi Wakoze iki? Nabyutse mu gitondo njya kwahira. Ntega amatwi wumve. Iki gihe ni saa ngahe? Uri kubona ari Nta saa ngahe? telefone ngira. Bibaye 5:40. Mu kanya abana barava ku ishuri, bari bukurye. Nari ndi kugira kano kantu ariko Aka kantu ningasoza ndahita. Ibi ngibi nibyo umuntu azajya yirirwamo kuva mu gitondo kugeza saa sita, abana bari butahe bakajya. Reba utwatsi wahaye ziriya hene. Ariko hari n'ubundi. Reba hano ukuntu hasa. Ubu ngubu hagize umuntu winjira hano wamwicaza he? Mabuja, rwose ngiye kubitunganya rwose bihanga. Ndakubwiye ngo menya akazi ushinzwe muri uru rugo. Ubu ngubu bwa mbere n'ubwa nyuma mbisubiramo. Yego. Yego. Hano mu minota itarenze ingahe? 5, 5. Yego. Nsange hameze neza, ubundi tujya kuzana ibyo guteka. Eh, Mvuze ngo ndaje mbihite mbikurikirana rwose. Cyane rwose, usanga birangiye. Ahubwo nutinda urambona. Eh. Kaba mabuja, iki gihe Mana ishobora byose. Eh. Uriya nakwica. Akazi ko nshaka kwigurira igare. Mafene, mafene. Karame. Ngwino hano. Se wari wagiye kwahira nibwo ukivayo? Eh. Wagiye mu gitondo? Komera. Sister ari he? Umva, ashobora kuba aryamye kuko mu kanya namubonaga hano ibereye kuri phone. Aryamye izi saha? Eh, n'urugo rusa gutya? Byashoboka. Naje mbonane nawe ukuntu mwirirwa mu rugo rusa gutya bararyamye. We sister, we sister. Si bro. Nta n'isoni, ubu ni sangara. Reba ukuntu hano hantu hasa. Eh? None. Urugo rurimo inkumi ingana nawe, ahantu hasa gute? Hanyuma wagira ngo ugende bite? Nta nubwo wafata umwe ngo wakubure. Hanyuma amapine akaba ashinzwe iki? Mafene, uriya mwana w'umunguru, ureba igifuka cy'ubwatsi atuye, nawe urahora Niba aryamye. ubabaye se wakubuye? Ubu se wari kujya ku bwanyu? Wakubuye se wowe? Kandi ugira itiku. Hari ikibazo bifite? Wamaze. Hanyuma amafene ahemberwa iki? Ariko abakobwa bari aba kera, ubu urikubise uragiye. Agomba umusore uzagushaka, mwana wa mama, wigendere. Mwana cyane, iwanyu ndabona haba hatuje, ntareba itu. Ahantu hatuje ntari kabisa. Cyane rimwe na rimwe wenda sister n'umukozi nibo bajya bashyamirana, ko iyo badahari rwose mba mwicariye meze neza ntari. Cyane biragaragara, uretse ngo iki sister n'umukozi se, kandi nawe mushiki wawe yitonda mwana. Nabonye ari umwana wibereye aho ngaho atajya anavuga, arifura. Imbabura iriho n'amakara, ahubwo inaka ntabwo yoroshye shumi. Ahubwo icyo umuca kimwe sinzi ngo ntawangwa na benshi. Sha, ntajya avuga, ahora yiturije, mba mbona ari umwana mwiza byaganda. Aya mwana, ibyo ngibyo sinzi, wenda sinzi amarangamutima uburyo abifatamo, ariko ntabwo ari uko nguko ameze. Ndumva nananiwemo gakeya rero, urugendo bwani iwanyu ni kure mwana, nuko utabyemera. Kurenga uburere bungahe kugira ngo biba byoroshye? Harimo akagenda ubwo, ariko ntabwo ari akadanje ku buryo utaherega nta kure y'inshuti habaho. Ariko buriya mwana, iyo umuntu agusuye uba umugiyemo umwenda mwana, ugashaka ukuntu mwana, dore amasaha ageze kure, kandi ndabona n'ikirere kiri kugenda gihindukamo. Hariho n'akagenda ntabwo ariko urumva utagwa wabonye ameze neza bita. Nzajya kwihangana rwose, ndakeka kuko reka kubaho ni ukubana mwana. Nyabura nta kure y'inshuti habaho, nta kure y'inshuti habaho. Ntabwo unyaruka ugire gutya, tereka ndebe umuvandimwe, kandi nanjye buriya nzajya nza wowe wanyu ndahazi ntare. Oya, nta kibazo, ariko ni ukumenya. Niba ubutaha ugasanga natetse n'igikoko, dore urantunguye. Ariko ntabirenze mwana, nta kibazo, Antunguye rwose, ariko ntarebe cya mbere buriya ni umutima mwiza. Sister, sister, bana bite byawe? Ariko ubu ngubu abashyitsi barajya badusura babone mfite sister rwose utagira ikinyabupfura. Ubu ko utari watubonye, nta no kudusuhuza byibura? Ntabwo nari nababonye bro. Ntabwo wari watubonye. Bro, bimeze bite se? Umeze neza nawe, ndabona umeze neza. Cyane. Ndamubonye. Buriya urongera kuvuga ngo ndabeshya. Cyaha. Ntabwo umubonye? Se ni kure? Hari ahantu agukinze. Ariko ubanza ari n'umusazi mwana. Sha bro, reka nkubwire, njyewe biba byandenze. Buriya noneho buriya uramutse uje ari gucyokerana n'umukozi we hano bita Amafere. Iye. Umva. Sinambara yabo wayihosha. Yihorera, ndavuga ati mba ntuje iyo badahari, mba numva ameze neza. Cya, wajyana umusazi bwite neza neza. Nabikubwiraga ngo iki n'iki. Mbese ariko anagira n'agasuzuguro. Biri ubonye ni bike. Ubuse ni ukuvuga ko atari yatubona. Ariko bro, iyo urebye sister mubona ute? Uriya murezi rero sinzi ikintu gituma yiyemera. Cye buri gihe nsanga ari gushwana na mafene buri kanya buri kanya, ariko ubundi ikintu apfana mafene ni iki? Mafene ko akora, mafene ko yubaha sister, bundi bapfite. Uriya mujama arakora, ahubwo nanjye sinzi ikintu amuhora. Dore ejo bundi niviriye ku kazi nayo nyihetse bag, ndaza nsanga mu rugo ntihakubuye, umurezi arakiryamye. Baragira ati ko hano hasa gutya, ngo mafene mafene mafene, kandi umwana w'umuhungu atuye umuba w'ubwatsi. Igihe twaranabipfuye mbona ararakaye, nigira mu nzu ndamwihorera. Hanjye yanjye nzamutimbura. Ah, nanone. Njye ndamwubaha, ariko nzamwubaha kuko mafene ibintu akora wabikora? Nyine birumvikana, uriya Wese muhungu yabikora. Ariko nanone Nanjye ubwanjye ndabizi ko ntabishobora. Gukubita sister sujyanye iwacu wabakira n'ukuntu Areka bagikunda. Wacu shaho nese nibo batuma se yigira kuriya. Cya kirezi papa agikunda kuba. Cyangwa sha Ntabwo azi ubugoryi cyangwa kigira sha rero. Mafene se hari amabanga yabitse, wenda abamuhabya wenda kugira ngo atazayashyira hanze ra. Ahantu se ko Ko jyewe tutirirwa hano mu by'ukuri- mba nagiye ku kazi, nawe uba wagiye. Mafene ni sanford, ibintu byose abikora neza, ariko nta mukobwa. Ahubwo wa mugani garafure, hari ikintu tugiye kwitaho, tumenye ngo amuziza iki, amushyiraho igitsure cy'iki kugira ngo atavuga Dore iki. Mafene najya kugenda ndamwihererana rwose, urabizi nawe akunda ka kantu, akamugurira, ntabwo ati mbabarira umbwire ikintu upfa na sister. Rakata arahenura ati nanjye mbona ari kuriya anzira cy'ukuri se neza, birangira nta kintu ntoyemo, kandi sister we nawe urabizi mu mutwe w'ubufunze nta n'ikintu yakubwira. Akomana. Se umuntu azabigenza ate? Akantu ko kumukubita ko ntabwo kaba ari sawa, ahubwo tuze kukegera tukigire inama, sibyo? Natunanira Reka nkubwire rero rero, sibyo? Nanabwira papa nubwo nabonye gikunda kuba. Kumugira inama uriya si ubwo bamuguriye ikira, nabonye ari nko kumwinginga, uriya ni ukumugira inama baramuguriye. My God. Mafene. Mafe. Mafe. Mafene. Karame mabuja. Waje nkakubwira. Oya. Nagiye mu misa. Wambaye neza. Hari ukuntu nyine umuntu agira y'akazi karangiye, nyine umuntu aragira. Wambaye na Bikira Mariya. Cyangwa ni Yesu? Yezu. Ngiye gusengera hano. Kwa padiri. None se Mafe. Ikurikira ibogari. Ako se jya ureba, jya undeba umvugisha. Ndeba umvugisha. Ntabwo ushaka ko ngufata ko mbona uri kunyiyaka? Basi mbabarira. Mbabarira. Erega nta mutima mubi ngira. Mbese ndeba do. Nta mutima mubi. Njyewe uri kubikubwira. Ako se ndeba. Mabuja, mabuja. Ndeba ariko. Ariko buriya ndanagukunda. Mabuja Ariko ntabwo rwose. nari nzi kuri bagari. Nambaye neza uyu munsi. Nise ko ufite ubwoba? Niko ufite ubwoba? Uyu munsi ndaza no kugufasha akazi. Uyu munsi ndateka. Wowe? Byaba ari byiza. Uyu munsi ndateka n'ibindi nabikora. Ntabwo Ariko uyu munsi ntabwo nari uyu twagiye munsi ntabwo uri gusenga. buntuke se. Ese ubundi nta musheri ufite? Ibintu nta nubwo Uyu njya munsi mbimenya. nahindutse, ni ku cyumweru nahindutse igihe cyose. Ntabyemera bibonye. Nawe sinhobera kugira ngo ushime. Amuhobera akamurushyi. Ufite Ufasaza ubwoba se? Ndabufite pe. Ba brother ntabahari kandi niba Databuja asa mbonye wowe ukabyawe ko Nta uragira ngo kibazo. umuze kwihahira wowe ukabyawe koko n'ibitutsi byawe kuko bya buri munsi. Kugira ngo n'amafaranga sinayagura. Kamana njya kwiyambura badasanga ntarakubura n'ahangaha. Ndabikora ntabwo ndaza kuvuga ko wari ufite ikibazo, ndaza kubikora. Ahubwo banza umbwire, banza reka kugira ubwoba, nganiriza undebe ntareba, ariko ubitekerezaho ndagukunda. Arota cyangwa we sister, noneho se kandi watewe n'iki? Kubera iki? Wowe ukubura. Hari ikibazo? Mbere ukubaza ngo ntiwakubura n'ibya mafene byagenze bite? Wamwirukanye? Ndagira ngo mbikubwire ndebe ko mutabara, none naje gusanga nawe uri kimwe nawe. Cyangwa se amafene yabarogesheje? Eh? Uze kumumbariza, ariko ibyo ngibyo ni ibisanzwe. Wowe? Cyane. Ah, ni byiza ariko ndatunguwe. Utunguwe n'ikiza cy'ibisanzwe ko umukobwa mukobwa byiza yakubura ntabwo? Naza kubwira garafure ko ariwe wakubuya. Ntabwo, ntukangire umunyamwanda mwana. Eh, komereza aho ngaho, ariko gusa naza kureba ko amafene atarogesheje. Reka amafana nawe agomba kuruhuka. Akazi keza ye. Ah. Mafe bite? Ni byiza mabuja. Uriya muntu wikuburiye ubu ntagiye kunyirukana mwuka abyarame koko? Aha biraba ibyuya ntibibe amaraso.